Banyakubahwa ba minisitiri, banyakubahwa ba depite muri hano, banyakubahwa bayobozi mu nzego zitandukanye muri hano, nyakubahwa uhagarariye UNICEF mu Rwanda, batumirwa mwese, mwaramutse neza. Bana bacu, bana b'igihugu cyacu murakomeye. Ndifuza gutangira ijambo mbagezaho indamukanyo za kibyeyi za nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda na madamu we. Barabifuriza ishya n'ihirwe mu buzima bwanyu no kuzagira inama nziza. Barabasezeranya ko bazakomeza guharanira ikintu cyose cyateza abana b'u Rwanda imbere. Nshimishijwe no kwifatanya namwe bana bacu, bana b'igihugu, muri iyi nama nkuru y'igihugu yanyu ibaye ku nshuro ya 12. Kwifatanya namwe ni iby'agaciro gakomeye, ibyo twese turabizi. Ibaruwa rusange ry'abaturage riheruka mu Rwanda ryagaragaje ko abana bari munsi y'imyaka 15 bangana 42% by'abanyarwanda bose. Abafite hagati y'imyaka 13 na 30 bo bangana na 27%. Iyi mibare ubwayo irivugira. Abana n'urubyiruko nibo mizero y'u Rwanda rwiza rw'ejo twifuza twese, ndetse ni namwe muzuzuza ikivi abakuru azabasigira, mukazaterura n'icyanyu mugomba kuzasigira abazabakomokaho, aribo Rwanda rw'ejo. Umuntu wese wifuza iterambere rirambye ry'igihugu cyangwa iry'umuryango we aha agaciro gakwiye abana. Abatoza bakiri bato kuba abantu bafite ubumuntu, abatoza kuzahora barangwa n'indangagaciro zizabafasha mu buzima bwabo bw'igihe kirekire. Abatega amatwi akumva ibitekerezo byabo maze akabishingiraho mu kubafasha no mu igenamigambi. Aka gaciro gakomeye k'abana niko katumye u Rwanda rwiyemeza gushyiraho ingamba zo guha abana bacu urubuga rwo gutanga ibitekerezo byabo kuri gahunda z'iterambere ry'igihugu cyacu. Guha abana agaciro no kurengera uburenganzira bwabo ni inshingano Leta y'u Rwanda yiyemeje kandi itazatezukaho. Tubikora kubera agaciro duha abana bacu ari nayo mizero y'igihugu cyacu. Iyi ni nayo mpamvu n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ry'umwaka 2003 ryavuguruwe mu mwaka 2015 mu ngingo yaryo ya 19 rivuga ko umwana wese afite uburenganzira bwo kurengerwa ku buryo bwihariye n'umuryango we, abandi banyarwanda na Leta bitewe n'ikigero n'imibereho harimo nk'uko biteganywa n'amategeko y'u Rwanda ndetse n'amategeko mpuzamahanga. Bana bacu, mizero y'igihugu cyacu, iyi nama nkuru yanyu ya 12 mwayihaye insanganyamatsiko igira iti uburere buboneye inkingi yo kubaka u Rwanda twifuza. Iyi nsanganyamatsiko mwihitiyemo ni nziza cyane, ihuye n'icyerekezo gishya abanyarwanda twihaye cyo kwigisha, kwihesha agaciro no kwigenera uko tugomba kubaho no kuyoborwa. Iyi nama izafashe kurushaho kumva neza inshingano zanyu mu burere bwiza bubakwiye. Nk'uko byasobanuwe neza n'ubahagarariye, zimwe mu nshingano zanyu ni ukubaha ababyeyi banyu ndetse n'abandi bose babaruta kandi batoza kuzavamo abantu bazima ndetse n'abandi bose bagezaho indangagaciro nziza ziranga abanyarwanda. Abatoza ibibi bo ntimuzabumvire. Mufite n'inshingano yo gukunda igihugu cyanyu no guharanira ko cyatera imbere. Kwiga mushyizeho umwete nabyo ni inshingano mugomba gukomeraho. Ndabasaba kandi kuzakoresha neza iyi nama yanyu kugira ngo muzayitangemo ibitekerezo bizavamo imyanzuro myiza izabubaka mu bwanyu ndetse ikazubaka n'igihugu cyacu. Guverinoma y'u Rwanda yongeye kubizeza inkunga yose ishoboka ijyanye no gushyira mu bikorwa imyanzuro muzafatira muri iyi nama. Bana bacu, mizero y'igihugu cyacu, ntimwabona uburere buboneye twe ababyeyi banyu tubabishyize mu ruhare. Ababyeyi twese turasabwa kurushaho kwita ku burere bw'abana bacu. Ubu burere butangirira mu muryango. Abarezi bigisha abana mu byiciro bitandukanye
abayobozi mu nzego zose abanyarwanda bose muri rusange nabo baributswa ko bafite inshingano zo kwita ku burere bw'abana bose abana n'abo Rwanda ntabwo umuntu agomba kwita kuba yabyaye gusa kurera neza abana bijyana no kwita ku mibereho myiza yabo tukabarinda ibintu byose byabangamira kurera yabo harimo indyituzuye ituma bamwe mu bana bari munsi y'imyaka itanu bakigaragaraho kugwingira bijyana kandi no kubatoza imwe bana bacu kugira isuku hose kandi muri byose bisaba kandi ko twe ababyeyi tubabonera umwanya uhagije tukaganira namwe tukabatega amatwi tukabigisha indangagaciro zibereye u Rwanda ndetse tukabigisha n'ikinyabupfura kiranga umuntu aho ari hose ku isi abanyarwanda twese turasabwa gusenyera umugozi umwe kugira ngo bimwe mu bibazo bicyugarije abana tuvugutire umuti ukwiye kandi urambye bimwe muri ibibazo ni abana b'abakobwa baterwa inda abana bata amashuri bakajya mu buzererezi cyangwa mukoreshwa imirimo mibi ndetse n'abana bishora mu biyobyabwenge aha twakongeraho n'abana badakora ibizami ndetse birangiza amashuri kubera impamvu zinyuranye kandi bafite ubushobozi bana bacu dukunda mizero y'igihugu cyacu ndagira ngo mpinire hano ijambo mwari mwampaye nongeye kubashimira ko mwateguye inama yanyu kandi bikaba byaratugaragariye twese ko mwayiteguye neza mbifurije kuzagira inama nziza kandi mboneyeho n'umwanya wo kubifuriza noheli nziza no kurangiza umwaka neza no kuzatangira umwaka w'2018 mu mahoro nejejwe rero no gutangaza ko ntangije ku mugaragaro imirimo y'inama nkuru y'igihugu y'abana ya 12 muzagira inama nziza kandi bifurije amahoro